n'ejo byari byabaye ngombwa binjiye baca bugeri bwa nyuma FARDC n'abambari binjiye bashaka kwinjira Mushaki ariko basanga intare za Sarangwe zihagaze bwuma. Kwinjira i Goma ho byarabaye iyobe kubera imihanda buno ni M23 hose yahafashe urebye cyane cyane bari kwifashisha abarundi cyane nyine n'abazalendo naho ingabo za Afurika Tanzania ubu zisa naho za Reka rero nshuti bakunzi bacu, nshuti bakunzi ba Anda TV Rwanda, mbaha ikaze nizera kandi ko mumeze neza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye. Bakunzi bacu bari mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba cyangwa se akarere k'ibiyaga bigari, bari mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, ari mu gihugu cy'u Rwanda, bari muri Uganda, muri Kenya, bari mu bihugu bitandukanye nka Tanzania, bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Canada. Bakunzi bacu bari hirya no hino ku mugabane w'Iburayi, mwese mwese aho muri hirya no hino hatandukanye, ndabasuhuje nizera ko mumeze neza cyane. Mbaha ikaze mu makuru, tumaze kubimenyera ko tubagezaho amakuru turi aba mbere, amakuru tubanje kuyakorera ubuguranyi ngo n'ubusesenguzi. Muri iyi minsi rero mumaze kumenyera yuko tuba dufite umuntu by'umwihariko uri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, muri Kivu y'Amajyaruguru, udukurikiranira amakuru akantu ku kandi cyangwa se uko ibintu byifashe, cyane cyane muri iyi minsi nyine ya gisirikare cya Kongo FARDC gikomeje guhangana n'umutwe M23 n'andi makuru ari kavugwa cyane cyane mu bice bitandukanye bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero n'ubu ngubu turi kumwe ku murongo wa telefone. Cyo gusaba wowe usabwa no kuba wakora subscribe kuri Anda TV Rwanda niba utarabikora, kugira ngo ujye ubona amakuru yacu bikorohe bitakugoye. Ikindi kandi ugakanda share, ugasangiza abandi ibiganiro byacu, ukanaduha comment cyangwa se igitekerezo. Hanyuma rero twinjira mu kiganiro, reka msuhuze. Mumeze mute? Turaho. Rero ni Nsengiyumva Eric Mahombe. Hanyuma Mahombe, ubu ngubu noneho muri aya masaha uherereye hehe? Buramasa tuvugana mirere mitumbara haruguru ugana za mushaki. Aho ngaho ngira ngo mu minsi ishize nawe wagiye humvikana urusaku rw'imbunda hagiye habera imirwano. Habereye imirwano ikaze n'ejo byari byabaye ngombwa binjiye baca bugeri bwa nyuma FARDC n'abambari binjiye bashaka kwinjira Mushaki ariko basanga intare za Sarangwe zihagaze bwuma. Zihagaze bwuma. Hanyuma rero tutarinjira nyirizina mu makuru agezweho cyangwa se muri kuvugwa muri aka kanya, ejo nibwo watubwiraga yuko Ikamuronza ndetse wari no mu bice byaho hafi na hafi haberaga naho imirwano ikomeye cyane, wanatubwiraga ko FARDC yabashije gutakaza abasirikare benshi n'inyeshyamba za Wazalendo na FDL ndetse n'abarundi abari bo baguye muri imirwano ari benshi. Ubu ngubu iyo mirwano yaje kurangira ite? Ubu muri ako gace noneho byifashe bite urebye uko ibintu bimeze? Muri aka gace n'ubundi ntabwo nakora ko bimeze neza, bwa buracyari bwose kubera abantu urabona bahunga benshi berekeza mu ntego za M23 kwinjira i Goma ho byarabaye iyobe kubera imihanda buno ni M23 hose yahafashe gusa ntabwo bimeze neza. M23 henshi ni ubu yamaze kuhafata. Imihanda yose ni yayo yose aho ngaho. Hari n'abavuga ko rero hamwe na hamwe ndetse M23 yamaze no kugenda ihashyiraho ubuyobozi bwayo. Ese ibi bivugwa nibyo? Hari aho koko M23 iri kugenzura ku buryo hari n'ubuyobozi Cyane bwayo? nkaho wumva za Mushati haro yamaze gushyiraho ubuyobozi ugatambuka nyine mwene wo za Gicanga aho baratuye bo bagize ubuyobozi ndetse na Kagusa naho buno hari abayobozi naho bagiye bashyiraho ubuyobozi bwo burahari. Turaje rero twinjire mu kanya mu bigendanye n'imirwano ikomeje kuba, utubwira amakuru y'uko byifashe, ariko by'umwihariko tubanze duhere i Goma. Hamaze iminsi humvikana umutekano muke cyane, ndetse no ku munsi w'ejo hagendaga humvikana amakuru y'uko abantu bakomeje kugenda bicwa. N'ubu ngubu Ngo uko bimeze igoma bite? ho abantu baricwa cyane nk'ejo hari umwana w'umukobwa wapfuye bitewe no kumufata kumuviola. Haruguru hari umugabo bakubise nawe numva ko ibikomere byamuviriyemo gupfa. Bo ibyerekeye kurwana hariya za majengo ko hari ibirindiro bya niho bari bashyize ziriya mbunda za musada yaraye ibashenya hakubise amabombo bavuga ko harimo n'abapfuye nubwo bataramenyekana bariya ba basadu.
ubwo rero turaza no kubyinjiramo iyo mirwano yo kugenda ibera ahantu hatandukanye kandi kabera icyarimwe, ariko aho ngaho igoma mu by'ukuri ukurikije uko bimeze ubu ngubu, umutekano noneho umeze ute muri rusange? Abaturage urabona bameze bate cyangwa se bari gufata ubuyobozi bwa Kivu y'Amajyaruguru gute? Nyine nubwo bwicanyi bukomeje kuba bwa hato na hato, burimo nyine ibyo bikorwa wavuga ko ari ibikorwa bibi bya kinyamaswa cyangwa se birimo byo gufata abagore ku ngufu, birimo byo gusahura imyaka nk'uko tubyumva amaduka n'ibindi bikorwa bibi, abaturage urabona bameze bate cyangwa se bari kwiyumvamo ubuyobozi gute ugiranyije n'ibyo bikorwa bikomeje gukorwa? Abaturage urebye ubuyobozi bari kubwamagana cyane, n'ejo bahabaye imyigaragambyo, polisi inamerera nabi cyane, benshi barafunzwe, bafashwe ari 12, bamagana meya w'umujyi ko batamushaka, bashaka MV turishoborize ari bayobora kuko yabaha umutekano kurusha. Naho ubusahuzi hari abwo burakaze buranakabije cyane, abantu bari gutotezwa bitewe n'ubwoba. Abaturage se kuki batamushaka? Mu minsi ishize kandi yari yatangaje yuko hari inyeshyamba batangiye kugenda bata muri yombi cyangwa se amabandi agaragara muri uyu mujyi wa Goma arimo n'abawazalendo. Ni kuki wenda abaturage bakomeza kutiyumvamo ubwo buyobozi? Bo ntabwo bakibyiyumvamo, ahubwo ibyo bakora byose urebye ni nk'agahato. Birabyo kuvuga ngo babataye muri yombi ni ukujijisha kwereka abaturage, igaragare ko ntacyo ntabwo babafunze, nibyo kujijisha. Nibyo kujijisha kuko abaturage bamaze kurambirwa, barambiwe, mbese bya bindi byemerewe barambiwe, bamaze kurambirwa buriya buyobozi. Hanyuma ubwo hano ku buyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, ariko cyane cyane mu mujyi wa Goma, ubundi ubuyobozi muri rusange bawufata bate? Yaba n'umukuru w'igihugu Perezida Félix Antoine Tshisekedi iminsi ishize ndetse byavugaga yuko atari mu gihugu hashira iminsi igera mu cyumweru, abaturage ubundi iyo bumva ko umukuru w'igihugu atari mu gihugu mbere by'umwihariko noneho muri iki gihe umutekano utifashe neza mu burasirazuba bwa Congo, babifata bate? Ubona bari gufata gute ubuyobozi bukuru muri Repubulika Demokarasi ya Congo? Mbese urebye hariya ntabwo bawufata bate, urabona ko bamaze kubona ko nta buyobozi bafite. Ikintu kibaraje inshinga bakeneye kumva n'ubu baravuga ngo MV23 ngo ahubwo bigaragarira yuko nta kimaze yagakwiriye kubatabara bwabo. Urikumva rero ni ukuvuga ko ubuyobozi bwabo bamaze kubwanga, babonye ko nta kigenda. MV23 bumva ariyo yabatabara kurusha leta cyangwa se n'igisirikare cyayo? Kuko urebye niwe zose nka za Rucuru, za Gicanga, mbese aho yafashe hose abantu baratekanye, amashuri ni yose, ibintu nk'ibyo. Urumva rero niyo mpamvu baganira n'abariyo bakavuga ati tumeze neza, turaryama tugasinzira, ntawe udusahura, ntawe ugira uti hari isanzuye. Urabona tuvuge nka za Kibirizi yari yagezeyo koko, ejo bundi buriya barihaye ngo bagiye kwinjira kuhafata, baje nk'inkuba, babakubise nk'inkuba rwose, nkumva umutekano ni wose bo, niyo mpamvu bayifuza. Abakomeje gushinjwa ibikorwa bundi by'ubwicanyi cyangwa se ubwo bugizi bwa nabi bwibasira abaturage b'abasivile, baravuga ko bikomeje gukorwa n'abandi? Urabona ni Wazalendo na FDLR, inyeshyamba za FDLR bari inyuma yabyo cyane kabisa, kandi bagakomeza gufatanya se n'igisirikare cya leta n'ubundi mu mirwano bahanganyemo nayo mu 2023. Barabikora, bamara gupiya, basahura amaduka, basahura iki, baviyora, bakanajya ku rugamba. Bite n'isoni hariya hakurya, wagira ngo haje satani yamaze kugera muri ziriya ngabo zabo. Ahigoma se usibye wenda kunyina ku kaduruvayo cyangwa se uwo mutekano muke urimo n'ubwo bwicanyi, hari abatangiye guhunga ibice bimwe na bimwe ahunga izo nyeshyamba? Benshi bagiye babona uko baca, urumva nka hariya za Sake bagiye baca mu mayira bamenyereye, bakinjira za Mushaki, basohorera aho bita za Gicanga guhunga tu. Yego. Ariko kugeza ubu nta bintu by'imyigaragambyo bigaragara aho ngaho nk'uko byagiye byumvikana ku minsi ishize? Imyigaragambyo ejo yarabaye, niho nkubwiye nyine ko ejo yabaye, bararasa aho hari n'abo bakomerekeje nuko batari bamenya bapfuye, abandi 12 barafungwa. Ubwo uyu munsi tumenya ko hari abitabye Imana. Okay.
hanyuma rero nyine reka mbwire abakunzi bacu ko tukiri kumwe na Maomberi Nsengiyumva akaba ari uduhagarariye cyangwa se imboni yacu aha ngaha muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, akomeje kubera imirwano cyangwa se n'umutekano muke aho ibintu tuyifashe neza cyane mu bice birimo za Goma n'ahandi hatandukanye. Ubu noneho rero reka twinjire mu mirwano cyangwa se amakuru agendanye n'imirwano ikomeje kuvugwa mu burasirazuba bwa Kongo. Ubu ngubu imirwano ikubera mu tuhe duce muzihe enewo mo ubu ngubu mbonge kwimura rwiza rwindi ariya niho mbonge imirwano yongeye kwimukira rwindi naho bita Kibirizi. Kibirizi aha Kibirizi ku munsi w'ejo ubundi ngo byavugwaga yuko nyeshyamba za Wazalendo zagaragayeyo ziri mu bitaro ziri mu mashuri, ariko byaje kugenda gute ubundi imbere yaho gato tutarinjira mu mirwano ubu ngubu? Hariya zagaragaye zifotoza zigira zite ziya mu bitaro, ariko byabaye ngombwa byabaye nko guhumbya bahise babakubita barahava. M23 M23 yahise iba iza intare za Salamwe zirako zibakubita zirabirukansa. Ni uvuga ngo ntawe atahanye n'undi? Maya ni intwaro ku buryo hagwe n'abasirikari benshi niko batari bamenye umubare. Ubu rero noneho ubwo bongeye kuhagaruka iyo bahungiye bakoresha biriya bishare de komba nibyo bari kumena hirya no hino. Dushushanyiriza rero imirwano uko yifashe, se ninde wagabo watangije imirwano cyangwa se ninde wagabye igitero hagati ya 2023 ndetse n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC n'abari kuba n'ababafasha mu mirwano bamaze iminsi babafasha guhangana n'uyu mutwe wa 2023? Hariya urabona ni FARDC n'abambari bayo nibo bari bagabye igitero bakigabye basanga intare za Sarangwe ziri maso ubundi zirabakubita ndetse ku buryo zabambaye n'intwaro zigaragara basubira inyuma. Yego, abandi bari bateye baturutseho bita Mutanda basubiza inyuma ubwo bisa nibagaza ahangaho bashamirana, ariko buri twamenya aho bihagaraye muri aka kanya turamenya hato ukuntu bimeze uko tubikurikirana. Aho niho rero urugamba rwahise rutangira aho gahita bageze aho ngaho ubwo niho byahere ko bitangira ariko byose ntabwo bigeze babacuma babasimbura aho bari kabisa. Abo baba FARDC na Wazalendo ntabwo bigeze basimbura aho bari intare ziracyari za ntare tu. Hanyuma uko muri kubyumva ku rugamba inyeshya FARDC iri kwifashisha noneho bandi, dusanzwe tuzi ko akenshi na kenshi ari ubwo bari kumwe n'ingabo za SADC cyangwa se za Afurika y'Amajyepfo, nubwo muri iyi minsi bivuga yuko zidakunda zitari kwitabira urugamba uko bikwiriye, hanyuma akaba ari inyeshyamba za FDL Wazalendo ndetse n'abacancu. Ubu murumva muri iyi mirwano iri kuba muri iyi minsi noneho hari kugaragaramo bandi ku ruhande rwa FARDC? Urebye cyane cyane bari kwifashisha abarundi cyane nyine n'Abazalendo, naho ingabo za Afurika Tanzania ubu zisa naho zacogoye kuko ntabwo bakirwana ntabwo bakije imbere kurwana bari iruhande ubu muri iyi minsi. Murumva biterwa n'iki kuba tutabira imirwano uko bikwiriye nk'uko mu minsi ishize byari bimeze? Urabona kuva babafata mpiri bakaba bafite abasirikari babo byatumye bacika intege bigaragare ko ari byo batinya nabo aho kuva babafata ntabwo bakibikoresha ntibakoreshaga biriya bibunda bigaragara n'ubu ntabwo bakibikoresha. Yego, bigaragare ko batinye kubera gukomeza gufatwa no gupfa barapfarika. Abo ni ukuvuga ngo FARDC noneho iri kugaba ibitero iturutse hehe igana hano i Rwindi, kuko i Rwindi twumva ko ndetse na M23 imaze igihe yarahambuye inyeshyamba za FDLR ndetse n'igisirikare cya leta ikaba imaze iminsi isa naho ihagenzura. Ubu FARDC iri guturuka mu tuhe duce? Kanyabayonga irasharinga iturutse Kanyabayonga. Niho bari gusharinga baturutse Kanyabayonga, kuko urabona ntabwo M23 yashyikayo ubundi barasharinga baturuka Kanyabayonga aho bita za Burindi, iyo hose ntabwo yari yahagera. Bari muri ni ukushaka kubahoza no kano gace ureba
bo bashaka kugira ngo bavane MVT bayicume bayivane cyane cyane hari arwindi hari abariye urabona ko ari ahantu hari ikibuga cy'indege hari mbese hari ahantu hazima hari ikibuga cy'indege ikibuga cy'indege ntuzi ko bahafashe se bakafatana za drone urabona biri gushoboka MVT iri kugenda iva mu birindiro byayo isubira inyuma ntabwo kuva batangira nta aho yafashe ntigihava ntabwo isubira inyuma pe abaturage barabona ko zino mbaraga zituruka he zidasanzwe ubu natwe turabireba bikatuyobera ariko twamaze kureba ko bafite icyo barwanira niyo mpamvu batemera gupfa kuko natwe twamaze kureba ko bafite icyo barwanira bafite intego nyamukuru niyo mpamvu intego nyamukuru biragaragara kuko bavuga ati bo nta nubwo bavangura imbere zasanga ntizivangura ariko bariya bo baravangura ahantu bageze ku bigendanye n'amoko amoko cyane baravangura ntibaba bashaka ngo bahuze n'abandi ariko rero ndiro yigendera ku umukongomani wese uri umukongomani urumva nkatwe tumaze tuba tureba koko ko bazagira icyo bageraho yego kuri ubu rero urebye uko byifashe mu bice bituyemo n'abaturage se bimeze bite hari abari kugenda bahunga ibice biri kuberamo imirwano urujya n'uruza rw'ingendo imirwano birumvikana inabaye ubuhahirane ntibukunda neza ubu bimeze bite mu bigendanye n'uko imirwano noneho iri kugenda ikaza n'umurego uko bwije n'uko bukeye urebye mu bice nka kuva gicanga werekeza Goma hari igihe abamotari batambukaga none ubu byabaye nk'ibihagaze bitewe n'ibyo bisasi bya buri kanya abazarendo niba baje bageze bagiye kwinjira i Goma bageze za Mugunga abazarendo ni ukubafata bakabasahura byose urebye nabi bakakwica ubwo rero uruza n'uruza hari i Goma ntarwo rwose kuko ubwoba ni bwose ubwoba ni bwose urumva iyo imirwano iri kuba nka gutya usanga abantu hari n'abatangiye kuva mu byabo koko barasize amatungo nk'inka tujya tubyumva ubu ngubu ugendanye n'imitungo ihari nk'amatungo n'ibindi bimeze bite ko twagira itungo ko ndetse hari n'inka zicwa cyangwa se ibindi mu gace ko kayoborwa na MVT bano baratuje mbere niho FDLR zacaga hariya za karenga zikingira ishyamba zikagusahura ariko kuva bagera za gicanga nyine za bwiza niho basahuraga cyane za mushaki uno byaracogoye bisa naho byacogoye muri iyi minsi muno biracogoye ntabwo byari bimeze nk'uko minsi imeze bishize byo twabyumvaga ko hari n'abantu bajyaga batwikwa baratwikagwa cyane ariko hari abantu babibona ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati biriya bintu se bibaho oya bibaho baratwika no kukubaga bakakotsa mbese ahantu hasigaye bikimeze nabi ni guhera hano mitumbara sake bweramana ukazamuka ukazagera hano Mugunga aho Mugunga ni mu yihe teritwari ubwo Mugunga iri hano muri Goma n'ubundi aho hafi Nyiragongo Nyiragongo iri ruguru Mugunga uba winjiye uturutse sake uvuye hariya bita Bambiro ahangaha sake ubundi muri izi nkengero za sake harashize iminsi hari imirwano muri Yakisi ya Minovu n'ahandi ubu ho hari agahenge ubu sake nta gahenge ariko muri iyi minsi uko ari ibiri hari agahenge bitewe n'uko MVT turabifata buriya busozi bwose nta hantu baca muri ibi bihe abo ba FRDC nta hantu babona baca oya imihanda basana bayifunze ko bafashe ubusozi bwose urebye nk'iyi mihanda yagiye ifungwa wenda twajyaga twumva nka Goma Minova hari ahandi hagiye hafungwa nawe mu 2023 ubundi umuhanda wari usigaye urumva ni uw'igoma w'injira sake ariko ubu ntabwo ukiri nyabagendwa kuko MVT yawufunze MVT yamaze kuwufunga nawo
yao brotse nibisa naho urugamba rugiye kuba rwakomera noneho kurushaho ni kuko na FARDC nayo ibirwana inkundura igira ngo irebe ko yakisubiza icyubahiro ukomeje gutsindwa cyangwa se kubitwa uko bwije n'uko bukeye n'uko yakisubiza utwo duce ubwo urugamba sibwo rwari rugiye gukomera urebye ko urugamba rwabarwiye gukomera nuko MONUSCO nayo itangiye iri kubatoza irabatoza kugira ngo kugoma bazirwane bitazagenda iratuza abande iratoza FARDC irabatoza iri kuba bari gutozwa MONUSCO yaraje mu butumwa bw'amahoro irabatoza nayo irivanga iyo bibaye ngombwa Yezu bwana none hona iri mu bufatanye rero ni iryo horero ryo rizanya imuntu. Ni ngombwa nayo irafatanya. Kuko bose ari gabirunze muri goma. Umubona iyo murebye neza se bidahangakije cyane cyane umutwa wa 23 niba iryo horero ryose rikomeje guhuza imbaraga ni MONUSCO nayo yajemo harimo Sadeke harimo abacanshuro imirwanisho ibirwanisho bya kabu hariwe ubona nta guhungabana ku hari kuri uyu mutwa wa 23 ntabwo bitera akantu na gakeya ntabwo uba kuko ihagaze igikora ubona ko ibizi rwose igikora rero urumva ko ibintu bitoroshye na gato ariko cyane cyane muri iyi minsi ntabwo byoroshye na gato ntabwo byoroshye ni ibintu bimeze nabi ni ibintu bimeze nabi igoma abantu bari gupfa igoma ese ni ibintu biteye n'agahinda igoma buri munsi niko bumvikana impfu z'abantu ntabwo bwira hadapfuye bane batatu ntabwo bwira badasahuye amazu hari nimubona bihari kwibasirwa abandi muri abo batuye muri uwo mujyi wa Goma ubundi cyane cyane bibasiraga bavuga nani ururimi rw'ikinyarwanda ariko ubu bibaye ngombwa benshi bagiye bavamo bahunga uwo ari we wese w'umukongomani bapfa kuba ufite icyo ufite bakigukekaho nkuko gusahura no kwica nko kwica bifite aho bihuriye se n'ibimaze iminsi bivugwa yuko mu gisirikare cya leta cyangwa se n'izi nyeshyamba bugarijwe n'ubukene cyangwa se n'inzara mbo urebye na niyo kamere yabo ni uko noneho bafatanyije n'iby'intambara ntabwo ari ubona kuba ni inzara niyo niko kamere yari isanzwe basanzwe ari ibisambo urabona nk'abazalendo bashyizemo bari amabandi yego bari basanzwe ari amabandi ni abasoresore bafashe basanzwe ari amabandi barihuza basanzwe urumva basanzwe biba urumva rero kugureka ntibareka kwiba roba bibaga badafite intwaro nkanswe buno bazifite niyo mbese niko kamere kabo abizi intwaro bazikurahe se nk'izi nyeshyamba za rendo intwaro zahabaye na leta segeti niwo zibahaye kisekedi barwanira igihugu cyabo bakirwanira ariko se mubona ariko bimeze wenda ntabwo kubishobora ntibazabishobora kuko urabona ko ahantu intare za farango zigeze kure sinzi ko bizashoboka ubu ni ukuvuga ngo iyi mirwano ikomeje kuba ubutitsa twavuga ko iri gusiga izihe ngaruka ku baturage cyane cyane b'abasivile irasiga ubukene cyane bikabije urabona nk'ahantu igoma aho umufuka w'amakara wageze kuri sandorari aho igoma igoma biraterwa n'imirwano n'ubundi ni imirwano none byahanyura he amakara yaturuka he ko yavuga hirya no hino inzira zimwe zarafunzwe ubwo zatumaga zarafunzwe nta hantu ho guca numva rero mbese inzara niyo ntibasigiye inzara nta kindi tuzi inzara ni impfu za hato na hato ikindi waza kumbwira uko byifashe komeza dukurikiranira uko ibintu bimeze aho ngaho amakuru agezweho ndetse n'ibikomeje kugenda bivugwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko aho ngaho muri Kivu y'Amajyaruguru uherereye
Sawa sawa murakoze turi kumwe jinda komeza nare nzakubwire uko byifashe. Hanyuma rero bakunzi bacu, bakunzi ba Under TV Rwanda, murabyumva nuko ngo ko ibintu byifashe, ngo ko ibintu biteye mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Urumva ko umutekano ukomeje kuba mubi cyane ahitwa Igoma. Imirwano kandi nanone ikomeje kugenda ikaza umurego nk'uko Maombe akomeje kubitubwira. Kari rero imboni yacu ya Under TV Rwanda mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, akaba ari Nsengiyumva Eric Maombe. Tunamushimira cyane rero, nizera ko rero akomeza kugenda dukurikiranira uko ibintu byifashe. Hanyuma rero kandi kuri mwebwe mukomeje kudukurikira, reka ngusabe kuri wowe turakora subscribe kugira ngo ubikore, kugira ngo ubone amakuru yacu bikoroheye bitakugoye. Ikindi nuko wakanda share ugasangiza abandi ibiganiro byacu, kanaduha comment cyangwa se igitekerezo, ni ibintu byiza cyane. Mba rero ikaze ku kigeranyo cyiza gicumbuye tuba twabateguriye muri amakuru, tubategura n'andi makuru agezweho havugwa hirya no hino, cyane cyane amakuru yo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Abagabo bari mu gisirikare cya Koreya y'Amajyaruguru, Kim Jong Il ni umubyeyi w'iki gihugu ufatwa nk'uwagishinze, n'umugaba mukuru w'ikirenga w'izi ngabo nk'uko abanyakoreya babyemera. Uyu mutegetsi ni igihugu kiyoborwa na Kim Jong Un. Uyu mutegetsi iyo abahaye amabwiriza misile za Koreya ya ruguru zishobora guhita zisenya imijyi itandukanye mu kanya gato cyane. Iki gihugu cya Koreya ni igihugu gifite ibitwaro bya kirimbuzi bishobora gusenya mu kanya gato imijyi itandukanye ku isi. Ni igihugu kandi gifite politiki yo kwimakaza igisirikare, ariko abaturage bacyo bagakina, by'umwihariko ubuvuzi bukadindira. Tugiye kugaruka kuri politiki ya Koreya y'Amajyaruguru yimakaje guteza imbere imikorere y'ibitwaro bya kirimbuzi, amahanga akayikoma ariko ikanga ikaruce karumira, abaturage bayo bagakina, ndetse n'urwego rw'ubuvuzi rukahazaharira. Abakurikiranira hafi bya politiki bavuga ko uko iminsi igenda yicuma, uko imyaka igenda itera imbere, kwiganza gukora ibitwaro bya kirimbuzi bigenda byiganza mu gihugu cya Koreya y'Amajyaruguru. Kwiganza kw'ibitwaro bya kirimbuzi muri Koreya y'Amajyaruguru ntabwo byigeze bigaragara mu mateka y'iki gihugu nk'uko bimeze kuri ubu. Aba bahanga bavuga ko iki gihugu gitunze ibitwaro bya kirimbuzi ku buryo bukomeye cyane kurusha ikindi gihe byabayeho mu mateka. Ibihugu bya Koreya zombi, yaba Koreya ya ruguru n'iy'Amajyepfo, bijya bigirana ubuhahirane mu by'ubucuruzi. Iyi Koreya y'Epfo yahoze ari umwanzi ukomeye cyane wa Koreya y'Amajyaruguru. Nyamara muri iyi myaka ni ibihugu byicarana ku meza amwe bikaganira, ndetse bamwe bakanyuzamo bagaseka, baganira ku ishoramari ry'amadolari menshi harimo gushaka gushora mu bucuruzi buhuriweho. Ubu bufatanye nibwo bwatumye abantu batangira gutekereza ko ari intangiriro nziza n'impinduramatwara mu mitekerereze y'ibihugu byombi, ndetse n'ubufatanye mu iterambere. Benshi bahita bibaza impinduka uko ziteye. Igihugu cya Koreya ya ruguru ntabwo gihangayikishijwe cyane n'ihungabana ry'ubukungu bwacyo n'ubukene bwibasiye abaturage, kandi bwigeze no kukizahaza mu bihe byo hambere. Iki gihugu kandi ni igihugu kifitiye icyizere ko ari nakorwaho ku isi, ni icyizere gikura ku kuba gikungahaye ku bitwaro karundura bya kirimbuzi, bityo kikanumva ko gifite ijambo rikomeye mu gice cy'Iburasirazuba bw'umugabane wa Aziya, ndetse no kugira ijambo mu bukungu bw'isi muri rusange. Mu gace kagabanya Koreya zombi, yaba ya ruguru n'iy'Amajyepfo, umuntu utambutse muri aka gace abacungwacungwa bya hato na hato n'igisirikare cya Koreya y'Epfo, habarwa intambwe ye ku yindi. Umva uyu muturage uko abisobanura. This is not just the separation between ntabwo ari ugutandukanya abantu gusa, ahubwo banatandukanya imico n'imigenzo ndetse n'imitekerereze, ndetse no mu by'ubukungu baratandukanye. Koreya zombi ziratandukanye. None se kubera iki Koreya ya ruguru ikunze kwinjiza mu gisirikare ingabo nyinshi? Kubera iki iki gihugu gikunda guha imbaraga igisirikare? Ni ibibazo abantu benshi bakunze kwibaza ku isi, kwaba ari ugushaka ubusugire n'ubukungu bwacyo se? Majoro Park Myong-kur ni umusirikare wa Koreya ya ruguru, arasubiza iki kibazo. Nta bwumvikane bwari busigaye mu mibanire ya Koreya zombi ndetse na Koreya ya ruguru itumvikana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse igihugu cya Koreya ya ruguru gifata Amerika nk'umwanzi ushobora kugiteza akaga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kugira ngo Koreya ya ruguru igere kuri ibi ngo batembere mu gihugu cy'Uburusiya kizwiho cyane kugira ibitwaro bya kirimbuzi. Ibi kandi iki gihugu cyabikoraga kigaragaza ko hari Abanyamerika binjiye muri Koreya ya ruguru gutata. Mu mwaka w'1968
abasirikare barwanira mu mazi ba Koreya y'Amajyaruguru batahuye ubwato bunini bw'Abanyamerika bwinjiye muri Koreya ya Ruguru rwihishwa. Abanyakoreya bababazwa n'uko baje bakabumvira amabanga yose uko yakabaye n'ibikorwa byabo bakora umunsi ku munsi ijoro n'amanywa. Ni mu gihe abaturage bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gace k'amajyepfo bazwi nka Peubro bakunze kwibasira Koreya ya Ruguru bayinjirira mu mabanga bajya kuyitata. Iri sange ni watangije intambara ya Koreya zombi amaze gushoza intambara kuri Koreya y'Epfo byarakaje Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo itabana inshuti yayo Koreya y'Epfo. Maze muri Koreya ya Ruguru iharasa bombe nyinshi cyane ndetse amasasa anashegesha bikomeye ubutegetsi bwa Kim. N'intambara yabaye hagati y'imyaka y'1950 kugeza mu 1953 hari ku ngoma ya Kim Il-sung yateje imbere amatwara ya gikomuniste cyane aho yari yarigaruriye imitima y'Abanyakoreya. Ubwo uyu mugabo yatabarukaga mu 1994 yababaje imbaga y'Abanyakoreya ya Ruguru bamufataga nk'umubyeyi w'igihugu. Benshi basutse amarira igihugu gicika umugongo. Kim yari umutegetsi w'igihangange, nyamara nubwo benshi bamukundaga mu gihe cy'ubutegetsi bwe yanakunze gufunga bya hato na hato ibihumbi by'abantu ndetse yamariye muri gereza cyane cyane abagaragazaga ibitekerezo byo kutavuga rumwe nawe. Akimara gupfa, umuhungu we Kim Jong-il yahise amusimbura ku butegetsi. Uyu nawe akaba yarazwi nk'inshuti magara y'abaturage, nyamara nubwo igihugu cyari kikiri mu gahinda ko kubura umubyeyi wacyo Kim Il-sung, umuhungu we yakomeje kugenda agaragaza kongera ingano y'ubutabire bwifashishwaga mu gukora ibitwaro bya kirimbuzi. Mu guhagarika ubutabire bwakoreshwaga mu gukora ibitwaro bya kirimbuzi, uwayoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bill Clinton yijeje Kim kumutera inkunga no kumufasha kuzahura ubukungu bwa Koreya, maze amubwira ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizubaka ibigega byo gufata amazi yo kurinda iki gihugu imyuzure yakibasiraga. Nyamara ibi bigega ntabyigeze byubakwa. Ibintu byababaje Abanyakoreya igihugu cya Koreya maze kigira inama yo kuvumbura ubutabire bwa iraniyumu. Umushinga utangizwa mu ibanga rikomeye. Gusa nyuma Bush amaze gufata ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaje kubivumbura, maze inkunga zose za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yateraga Koreya ya Ruguru ihita izihagarika vuba na bwangu ndetse inashyiriraho Koreya ya Ruguru ibihano by'ubukungu. Icyakora nubwo byari uko, Koreya ntibyayiciye intege, ahubwo yakomeje gucura ibibombe n'ibitwaro bya kirimbuzi karundura. Abanyamerika bakavuga ko Koreya yasuzuguye amasezerano yagiranye na Amerika ko itazongera gukora ibitwaro bya kirimbuzi, mu gihe Abanyakoreya nabo bavuga ko Amerika itubahirije amasezerano bagiranye yo kubatera inkunga bakomeza kwitana ba mwana. Abasesengura politike y'isi bakibaza uri mukuri muri aba bombi. Umurwa mukuru wa Koreya ya Ruguru ni umujyi utuwe cyane kandi wuzuyemo imiturirwa miremire ibereye ijisho. Ni umujyi kandi ufite inyubako ndende ku isi, ariko ni nawo mujyi urimo inyubako zabuze amafaranga yo kuzubaka ngo zirangire. Ni umujyi kandi ukwirakwiyemo imihanda miremire itarangwamo urujya n'uruza rw'imodoka cyangwa umubyigano wazo, kuko abaturage bake muri uyu mujyi nibo bashobora kwigondera imodoka bakayigura. Abawusura bahasanga ibishushanyo ndangamateka, no mu bitaro bikuru muri uyu mujyi usanga abarwayi buzuye mu byumba ndetse bacucitse, n'ibikoreshwa mu buvuzi birashaje cyane. Uretse gukoresha ibyuma n'imashini zishaje, nta mashini cyangwa computer n'ibindi byuma bikoreshwa by'ikoranabuhanga bihari. Abaturage b'iki gihugu bavuga ko impamvu y'ibi byose byatewe n'uko iki gihugu cyafatiwe ibihano n'amahanga kigashyirwa mu kato k'ubucuruzi. Ibihugu by'amahanga bikunda gukwena Koreya ya Ruguru ko ari igihugu kitazi gushora imari ahakigirira akamaro. Usanga amafaranga menshi ngo y'iki gihugu yishorerwa mu gisirikare no gucura ibitwaro bya kirimbuzi, aho kuyashora mu bikorwa no guteza imbere ibikorwa by'ubucuruzi muri iki gihugu. Ni umuganga ku bitaro bya Pyongyang. Ubu turahangayitse, twarakumiriwe mu bucuruzi, ntabwo dushobora kugira ubuhahirane n'amahanga kubera ikibazo cy'imiyoborere y'igihugu cyacu, kubera ibihano byafatiwe igihugu cyacu. Ubu nta bicuruzwa bishobora kwinjira mu gihugu cyacu, natwe ntabwo dushobora guhahira ahandi. Ubushakashatsi bwa siyanse bugenda butera imbere,
ariko nta buryo dufite bwo kubwigiraho. Nk'ubu Leta Zunze za Amerika barakataje muri siyanse, ariko ntabwo ibitabo byabo bitugeraho. Iki ni ikibazo kidukomereye. Ni inzira imwe rukumbi ishobora gutuma Koreya ruguru yakumva neza ibihano byayo, ni igihe abategetsi bazamenya ikibazo ifite mu buvuzi. Nta bitaro bihagije ifite, ndetse no kwita ku barwayi ntabwo bihagije. Nta miti ihagije yo kuvura abaturage. Ubu baranenga igihugu cyacu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakomeje kukinenga. Iribura ry'imwe mu miti n'ibikoresho mu buvuzi nibyo byadindije ubuvuzi bugezweho muri Koreya ya Ruguru, ubushamikiye ku kubaga uburwayi, kuko abaganga muri iki gihugu ntabwo bashobora kubona ibikoresho by'ibanze mu kubaga uburwayi. Nyamara abahagarariye amashami y'ubuvuzi bo bahakana ko ibihano byafatiwe Koreya Ruguru atari byo byatumye ibikoresho bibura, ahubwo bakagaragaza ko n'ubusanzwe bimwe byari byarashaje na mbereho umwaka ibihano bifatwa, ariko ibi bikoresho nubwo byari bishaje bigakomeza gukoreshwa. Ibintu byatumye abarwayi batavurwa neza, abaganga bo bagakomeza gutaka kuvura nabi. Twakira abarwayi barenga 2020 ku mwaka bakeneye kuvurwa. Abayobozi ntabwo babibona, barirangariye. Ubu kuvura amaso kenshi bisaba kuyabaga, kandi tuba tunakeneye imashini zituma tureba uburwayi. Aho iribura ry'imwe mu miti n'ibikoresho mu buvuzi nibyo byadindije ubuvuzi bugezweho muri Koreya ya Ruguru, ubushamikiye ku kubaga uburwayi, kuko abaganga muri iki gihugu ntabwo bashobora kubona ibikoresho by'ibanze mu kubaga uburwayi. Nyamara abahagarariye amashami y'ubuvuzi bo bahakana ko ibihano byafatiwe Koreya Ruguru atari byo byatumye ibikoresho bibura, ahubwo bakagaragaza ko n'ubusanzwe bimwe byari byarashaje na mbereho umwaka ibihano bifatwa, ariko ibi bikoresho nubwo byari bishaje bigakomeza gukoreshwa. Ibintu byatumye abarwayi batavurwa neza, abaganga bo bagakomeza gutaka kuvura nabi. Twakira abarwayi barenga 2020 ku mwaka bakeneye kuvurwa. Abayobozi ntabwo babibona, barirangariye. Nk'ubu kuvura amaso kenshi bisaba kuyabaga, kandi tuba tunakeneye imashini zituma tureba uburwayi. Aho buherereye muri iki gihugu hari ibitaro bike cyane bishobora kwita ku barwayi bafite ibibazo, harimo n'ibi nkoramo. Kubera izi mbogamizi dushobora gutanga ubuvuzi ku bantu 5,000 gusa mu 2020 baba batuganye, bivuze ko 15,000 batavurwa uko bikwiye. Ubu dukomeza gukoresha uburyo bwa kera butajyanye n'igihe, kandi abategetsi bacu ntabwo babiha agaciro. Ku mupaka w'igihugu cya Koreya y'Epfo hari abaganga bahunze igihugu cya Koreya Ruguru, batangaza ishusho y'ubwoba n'impungenge ku buvuzi bw'igihugu cya Koreya Ruguru. Hagati aho ariko, mu nkengero z'umurwa mukuru w'iki gihugu cya Koreya y'Epfo, Seoul, hari ibiro by'ikinyamakuru Bokumaru gitangaza umunsi ku munsi amakuru yerekeye igihugu cya Koreya Ruguru. Dr. San yaganiriye n'iki kinyamakuru n'umuganga avuga ko adashobora gukorera ubuvuzi muri Koreya y'Epfo. Ni umugangakazi wahunze igihugu cya Koreya ya Ruguru hashize imyaka 2, avuga ko yatangaga amadolari 900,000 ku bucuruzi butemewe bw'Abashinwa n'amafaranga yose yajyaga hanze ya Koreya ya Ruguru. Avuga ko iyo aza gufatirwa mu Bushinwa yari guhita atabwa muri yombi, yashyisemo kujya yicururiza kugira ngo abone uko yohereza umwana we w'imyaka 7 na murumuna we babana yasize muri Koreya Ruguru. Uyu mukore avuga ko yatakaje byinshi kugira ngo ajye ababonera ikibatunga. Ni ubuzima bugoye. Igihe nabonaga umwana arize, numvaga mbigereranije no kurira k'umuhungu wanjye. Kubonaga abandi bagore bateruye abana babo, numvaga nababwira bakareka gukomeza kunshinga umutima, abana bakabareka kubaterura bakareka gukomeza guterura abo bana. Nigeze mvura abana bazaga aha, byaje kurangira bapfuye. None se ubwo naba muganga nte mu gihe ntavura? Ndibaza icyo najya nkorera abana. Mbese byari bikomeye cyane. Nta miti yo kuvura impiswi muri Koreya Ruguru ihari, nta n'ibipfuko tugira, mbese nta bikoresho by'ibanze byo ku bitaro tugira.
rwose mu gihe umuganga adatanze nibura ubuvuzi bw'ibanze nta kintu yaba amaze pe. Ibitekerezo by'imitegekere ya Koreya ya ruguru, ubushake mu bya politike bwirengagiza ubuzima bw'abaturage, amafaranga yo kuvura abaturage abategetsi b'iki gihugu bakayashora ku bwinshi mu gisirikare cyangwa se mu gukora ibitwaro kirimbuzi abaturage bakabuvuzi, ibyo twagarutseho muri iki kiganiro. Ndabashimira ko mwagikurikiye.